Nshuti bakunze badufasha TV ndabasuhuje kandi mbifurije kugubwa neza aho muri hirya no hino mudukurikiye nkaba nizera ko Imana ikomeje kubatiza impagarike n'ubugingo muri uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri twatangiye nk'uko mubibona rero hano twinjiye mu ishyamba rya Nyungwe mu karere ka Rusizi nkaba ngiye kubatembereza muri iri shyamba mukibonera ko ibimaze iminsi bihuhiswa ko iri shyamba ryigaruriwe na Sankara ndetse n'abambari be bo muri FRN ari ibinyoma kuko deja munazi aho bacumbikiwe hariya muri gereza ya Mageragere nyuma y'uko bamaze gufatwa bagacibwa imanza ntago ndi bugarukiraho rero bakunze ba The Future TV kuko ndabagerera no mu murenge wa Bweyeye mbagerere ku nkomoko y'umugabo witwa Ndayisaba John uwo mugabo witwa Ndayisaba John n'umugabo ukunze kwiyita cyane ku mbuga nkoranyambaga yiyita Mako John akaba afite umuzindaro wa YouTube witwa Mako Joker ukunze gutambukaho ibintu byinshi byiganjemo gusebya leta y'u Rwanda guharabika inzego zayo kubeshyera leta y'u Rwanda kuri kumuhiga ndetse n'umuryango we akaba ubu ngubu abarizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu buhungiro ese bakunze ba The Future TV ireme ry'iby'uyu mugabo atangaza nirihe ese ukuri kwabyo nukuhe ese abiterwa n'iki ibyo byose ni muri iki kiganiro ntimucikwe ku itariki ya gatanu gushyingo ibihumbi bibiri na cumi na gatatu nibwo uwigita Mako John yatangije umuzindaro yise Mako Joker akaba awifashisha mu kubiba urwango mu Banyarwanda yigisha ivangura mu Banyarwanda asebya akanaharabika abayobozi b'igihugu atesha agaciro gahunda za leta ndetse akanakangurira urubyiruko mu buryo bweruye kugana umutwe w'iterabwoba wa FLN ugambiriye kumena amaraso y'Abanyarwanda uyu muhezanguni kandi anakunze kugaragara ku yindi mizindaro bahuje imikorere iri mu witwa Isi n'Ijuru ubupadiri Nahimana wita perezida wa guverinoma ikorera mu buhungiro hakabamo umuzindaro witwa Ikamba wa Jean Paul Ntagara wiyita minisitiri w'intebe wa guverinoma ya Nahimana hakabamo uwitwa Gisovu Kibuye aho aba bose bafatanya na Mako mwicengezamatwara ryo kubiba urwango no gusebya banaharabika ubuyobozi bw'u Rwanda ibi byatumye The Future TV duhaguruka twerekeza mu karere ka Rusizi mu murenge wa Bweyeye aho uyu muhezanguni akomoka tujya gucukumbura icyihishe inyuma yaya mahitamo ye yanduye mu busanzwe uyu wiyita Mako John ku muzindaro wa YouTube amazina ye nyakuri ni Ndayisaba John alias Makoki mwene banga mwabo Boaz na Mukantagara Berlin mu mwaka w'ibihumbi bibiri na karindwi yari umucungamutungo mu kigo nderabuzima cya Bweyeye aho yanyereje amafaranga asaga miliyoni imwe n'igice y'umusanzu w'ubwisungane mu buvuzi wari watanzwe n'abaturage ba Bweyeye avumbuwe ahita ahungira mu Burundi akigera i Burundi umugore we witwa Nsanzifura Marthe yamusanzeyo basaba ubuhunzi nyuma yo guhabwa ibyangombwa by'ubuhunzi byabafashije kwimukira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mujyi wa Texas ariho batuye kugeza magingo aya tukigera mu mudugudu wa Kigobe akagari ka Nyamuzi mu murenge wa Bweyeye aho akomoka twahuriye n'umugabo witwa Nsanzimana Joseph akaba ari murumuna wa Ndayisaba John kwa se wabo mu kiganiro kirambuye twagiranye na Nsanzimana Joseph murumuna wa Ndayisaba John wiyita Mako John yamaganye byimaze ibinyoma mukuru we akomeje gusakaza ku muzindaro yise Mako Joker anamukangurira kuva mu buyobe yishoyemo agataha mu Rwanda bagafatanya kubaka igihugu bimwe mu binyoma uyu muhezanguni wiyita Mako atangaza harimo ko uyu murumuna we twaganiriye atotezwa bikomeye n'ubuyobozi aho bamuhoza mu munyururu akavuga ko mu gihe icyo ari cyo cyose ashobora no kwicwa icyo kinyoma Nsanzimana Joseph yagikubita yakubuye ashimangira ko Mako ari gukwiza ibihuha mu nyungu ze ntawe ukwiye kumuha agaciro njye mbikurikirana ariko nkabona Makoki arabeshya nubwo yiyita Mako ariko ni Makoki arabeshya uriya twarabyirukanye rwose no nubwo yagiye ariko uyu munsi wa none mu Rwanda turimo na mahoro turaryama tukasinzira akazi tukiga abana bakiga natwe tukiga akazi turagafite
nta kibazo dufite kandi urabona uko ngana uko nguko ntabwo ndi umuntu ubona ko ntaba nkafite icyo nkora mfite akazi nyobora abamotari mfite na kampani tujya dukorana yo muri sanira iyo ufite ikibazo ndagenda nkakwakira moto ukagenda ugakora ukagenda wishyura ubwo ngubwo hari abamotari benshi maze guteza imbere mu gihugu cyacu nta kibazo gihari Mako kandi mu binyoma bye adahwema gusakaza ku muzindaro w'yise Mako Joker avuga ko uretse na murumuna we uri mu kaga mu bweyeye ababyeyi be n'abavandimwe be batuye indera mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali nabo bamerewe nabi batotezwa umunsi ku wundi agahamya ko leta ishaka kubica Ibi nabyo nsanze Imana yagaragaje ko ari ibinyoma yerekana ko umuryango wabo umeze neza kandi n'abe mu bavandimwe ba Mako bafite n'akazi keza bahawe na leta akibaza uburyo leta yabishaka kukwica ikanaguha akazi keza kandi n'abashiki bacu n'abarumuna bacu bamwe babikigali indera abagira na mushiki we anakoze igihe kinini mu rwego rwa gisirikare ari umuganga bita masengesho Marita ndumva rero Mako makara arabeshye ibintu byose avuga arabeshye je buna naje nahanze kufunze rwose nziko ndi bugusabe gereza bakakuntiza nkakuvugisha ya ntabwo mfunze nta na leta yigeze mfunga kuko ntabwo leta yamfunga gute se nywe nyobora abamotari kandi ifite akazi gahoraho kandi leta yacu nta nabantu ifunga ahubwo Mako we aragenda agahimba ibintu akabishyira kuri YouTube akabeshya ibintu bibaho nibitabaho nibyo avuga Mako nta nibyo abazi bimwe nibyo agenda agahabwa iyo ngiyo n'abantu banga igihugu ndayisaba John wiyita Mako John mu kindi kinyoma adahwema gusakaza ku muzindaro we yirirwa avuga ko mu Rwanda bigoye kuba hari umushinga umuntu yahakorera ngo kuko leta ibangamira imishinga y'abaturage iki nacyo twasanze ari ikinyoma cyambaye ubusa nyuma yuko tweretswe inzu igeze hagati uyu muheza nguni ari kubakisha mu kibanza cye giherereye mu bweyeye aho acisha amafaranga ku nkora mutima ze zikamwubakishiriza ariko akabirengaho agasakaza ibihuha avuga ko mu Rwanda ntacyo umuntu yakwikorera nyuma yo kubeshyuza ibi binyoma bya mukuru we Nsanzimana yanamukanguriye gutaha akaza gufatanya n'abandi kubaka urwababyaye no guteza imbere umurenge wabo wabweyeye urimo gushyirwamo n'ibikorwa remezo by'imihanda myiza igezweho kugira ngo ubuhahirane n'utundi duce twa Rusizi urusheho koroha ahubwo Mako ikibanza cyazaza kacyongera bakacyubaka tukanakimwubakira kuko Mako Nubundi bw'iyiterambere rirahari n'ibyo abavuga beshya bw'iyi dufite iterambere imihanda iri kuhagera amashuri turayafite amashuri yose mu gihugu gahari nabwiye yarahari n'umuhanda bari kuduha umuhanda nta mwaka umwaka mu mezi atandatu kaburimbira bihageze Mako rero ahubwo yagaruka tugafatanya kubaka u Rwanda rwacu n'ibikorwa remezo hano byarahageze nawe ikibanza akacyongera ahubwo akubaka tukubaka igihugu cyacu Nsanzimana Joseph ni umuyobozi w'ishyirahamwe ry'abamotari rikorera mu murenge wa Bweyeye yadutangarije ko mukuru we nava mu buyobe agataha mu Bweyeye azakiranwa yombi ndetse akabyaza umusaruro ibikorwa bye ndetse n'ibyo wabo mu rugo nta nkomyi ngo kuko mu Rwanda ari amahoro masa ngendiroje Mark Ruti iyi ni The Future TV ni mukore subscriber